Maman, la mère de mon copain, a l'âme de l'ango. Après, j'ai laissé mon copain habiter avec l'âme de l'ango. On avait un dernier an, un mouvement de chakra. Maze ndarira rabyanga arangije ahita anterura arandana hano arambwira ugashyira akanyoni kiwe mu kandi bazamu amafaranga 300 ku wa gatatu nibagabane ndabyemera. Mu buhamya bw'uyu mubyeyi yaravuga ko ubwo yaravuye gufasha imirimo y'ibirori abaturanyi be yagarutse mu rugo rwe maze agasanga umusaza Sematama Silvestri wari umuturanyi we uri mu kigero cy'imyaka 80 y'ubukuru ngo ari kumwe n'umwana w'uyu mudamu ari kumukorera ibya mforambi ubwo yari yamwihereranye muri tuwareti. Arabisobanura muri aya magambo ndetse akavuga ko yababajwe ndetse agatungurwa akanatangazwa n'uko uyu musaza yafashwe n'inzego z'umutekano agafungwa igihe cy'ibyumweru bibiri gusa, ariko urukiko rwa Kirehe ngo rukaza kumurekura ruvuga ko ari umwere. Aho uyu mubyeyi avuga ko akeneye ubutabera buhagije. Mpitangaruka neza abonye ko hibyo byoye mukuru, noneho mpitangarukamo mbona aranyikanze anyikanze nagiye ko nambona afashe ubugabo bwe mu ntoki gutyo. Ubwo nakana mbona nako karahamutse kaje gakurikira nikubita amaso umwana nahise nsubirayo numva mpisengera imbaraga mpita ngenda subiramo ntabwo uva amahangaha hano waje kugira muti. Nuko niko umusaza yabwiraga ngo none se nkoze iki nkoze iki ntiguma amahangaha uravamo ariko urakurwamo n'abantu n'ubuyobozi. Nuko ubwo yari afite inkoni nayo yari yayijyanye ariko ayegetse abarayikwa kuri ngo tuyirwane imbega wenda harankubite banasohoka ajya hanze nanjye yamanukana ndayifata mpita nyifunga ku muryango nanjye muri karakadubonye kikaba gikanyuye mama ubwo aratuza n'ubwoba n'iki aratuza. Nibwo nahise mpamagara ariko ubwo nyuma yaho imashini yahise asubizamo ariko imashini ikomeza ifunguye ntabwo yigeze ayifunga. Umwana uwo musaza wabonaga ku mashini ku mukanda remeza bite reka nta risani yari afite umushumi w'ipantaro zirika wari ufunguye nyine ubona ari ukuyizamura gusa. Umwana we byaremeza bite? Yari yambaye ikabutura y'umutuku n'ijipo y'umukara ariko mu bigaragara twabonye ko ikariso ye tari ntabwo yari yambaye ikariso yari ikiri mu maguru. Njyewe rero barampamagaye umwana yaje kumpamagara ampamagaye ndamanuka nje ndakomeza ahantu bari bari muri toyi umugore arampamagara ati mva yo urebe amahano nagushije ndagenda nsanga umusaza n'umwana bari mu musarani. Ndi umujyanama w'ubuzima ariko muri uyu mudugudu twegeranye ndaza kibanga ko tumaze kureba umwana tugasanga umwana koko yakorewe ibintu kiba nibyo vugisha ukuri nk'umuntu w'umusaza. Kibanga aravuga ngo rwose ngo nabikoze ubwo yahise ambwira ngo rwose ngo nabikoze ngo ariko ngo sinasohoye ngo ariko ngo munsabire imbabazi. Twahise tunyarukira ku muyobozi mukuru w'ikigo cya leta gishinzwe uburenganzira bw'umwana Akrado Bwana Evariste tumumenyesha ikibazo cy'umwana tunamubaza icyo biteguye gukora kugira ngo uyu mwana abone ubutabera buboneye. Twarimenye no kumbona igihe bamufunguriye byafashe hari n'igihe haba hari na nimero ya dosiye y'uwo mugabo dosiye y'urubanza nayo uyeme nashaka kuvugana n'umushinjacyaha mukuru wa repubulika ushinzwe ibintu bya gpv ubu akandira muri sisitemu ya dosiye uko imeze tene tukabiganiraho ariko dukurikije icyo turi kubona muri sisitemu. Tubumbuye igitabo cy'amategeko mpanabyaha itegeko nomero 68 akarongo kaberamye ryo mu 2018 iryo kuwa 30 ukwezi kwa 8 2018 riteganya ko ibyaha n'ibihano muri rusange ryasohotse mu igazeti ya leta nimero idasanzwe ryo kuwa 27 ukwezi kwa 9 2018 rifite ingingo yaryo ya 335 ariko ngo mu ngingo yaryo y'ijana na 38 basobanura ibijyanye n'ibihano bihabwa uwahamijwe icyaha cyo gusambanya umwana utarageza ku myaka 18 y'ubukuru. Bavuga ko umuntu yakoze icyaha igihe akoreye umwana ibi bintu bitandukanye birimo gushyira igitsina cye mu gitsina cy'umwana mu kibuno cyangwa mu kanwa k'umwana gushyira urugingo urwariro rwose rw'umuntu mu gitsina cy'umwana cyangwa mu kibuno cy'umwana gukora ikindi gikorwa cyose ku mubiri w'umwana hagamijwe ishimisha mubiri ngo ibi byose iyo ubikoze ahamijwe n'urukiko iki cyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenze imyaka 25. Amategeko akomeza avuga ko iyo gusambanya umwana byakorewe ku mwana uri munsi y'imyaka 14 y'ubukuru igihano kiba igifungo cya burundu ikidashobora kugabanywa bitewe n'impamvu nyoroshya cyaha kandi
iyo gusambanya umwana uri munsi y'imyaka 14 y'ubukuru ibyamuteye indwara idakira cyangwa ubumuga igihano kiba igifungo cya burundu Gatera Alphonse BTN TV mu murenge wa Nyamugari iho mu karere ka Kirehe ubwo rarange ndatuma kuri nyakubahwa Paul Kagame yamya turenganura adukura mu bwigunge nge w'icyo mutumyeho ndasaba ko byibura yanyihera seta yanjye nange abana banjye bakabona icyo barya murakoze nyakubahwa Paul Kagame n'ababyeyi batandukanye bakoreraga ku isoko rizwi nk'iryo ku Gasima riherereye mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo bavuga ko iri soko ryaje gushya gusa nyuma yo gushya bizezwa ko bagiye gufashwa iri soko bakaba barisana bityo ngo bari bafitemo ibibanza ngo bakongera bakabibona ariko aba babyeyi barimo baratabaza bavuga ko ibibanza bari bafitemo bataje kubisubizwa ngahubwo baje kubyihera abandi nyamara ngo ibibanza bakoreragamo bakaba bari barabiguze kuri ubu ngo bakaba bari kugenda bahura ngo nibihombo bigiye bitandukanye aba ni abaturage baganiriye n'umunyamakuru wa BTN TV nakoreraga muri iri soko ritarashya mfite kontineri kontineri nari mfite yari inyuma y'isoko narahawe n'ubuyobozi bw'umurenge noneho turakora twakorera mu bijyanye n'isombe noneho turacuruza nta kibazo isoko rihiye habayeho ko batubwira ko bagiye kurisanura isoko bararisanura barisanuye bari baduhaye icyizere ko nibamara kurisanura bazadusubiza amakontineri ubuyobozi bw'akarere bwaradusuye buje gutanga ayo maseta batubwira ko bari bafite kontineri aribo bazaheraho twe twatungwe nuko barisanura barangije ntago badusubije amaseta ahubwo bazanye rwiyemeza mirimo yazanye abandi bantu bakodesha twebwe ntago baduhereyeho nyine ibisema byagiye bihabwa abandi bantu babandi bakoreragamo nibabasha kubibona bageze ingaruka z'uko basubiye inyuma kuko batabashije gusubira aho bakoreraga ngo bongere babone imibereho maze hari abantu twakoraga ibitandukanye n'iby'iri soko ririmo twakoraga amasombe dufite amamashini y'amasombe n'ubunyobwa biba ngombwa ko badusohora batujyana inyuma y'isoko kugira ngo ubone iyo seta wishyuraga amafaranga ntabwo wayiboneraga ubuntu hari n'abaziguze miliyoni n'igice agasimbura uwo yananiye akamwishyura ku buryo nta nubwo hari hapavomye twagiye twipavomera n'uwo mushoramari wajemo uretse ko yaje agashyiramo terepuregisimo hagati n'inzugi n'isakaro ubundi ipavoma yacu niyo igihari nta pavoma wigeze ashyiraho ariko amaze kuhagera byabaye ngombwa ko batwizeza batubwa isoko rihiye rigiye kubakwa mu rugero rumwe kandi abantu bagize ibyago isoko rigashya nibo tuzaheraho tubaha amaseta byarangiye rero isoko rimajije kuzura amaseta barayatwaka ari uwaguze kuko n'isoko naryo byari byemewe ko rigurisha twebwe iyo umuntu yaguraga iseta bagatanga nka miliyoni n'igice umuntu wabaga agurishije yatangaga umusanzu yinjize mu isoko w'ibihumbi 200 kugira ngo usane isoko isoko ryarasanwaga kubera ko iyo yatangaga wabonaga hari igikorwa gikoze mu isoko twebwe rero tukavuga ngo niba ubuyobozi buza budakuraho ibyakozwe mbere kuki baza twebwe bumva ko ibyakozwe mbere babikuraho ahubwo bagashyiraho ibyabo bishya kandi tuzi ko ubuyobozi buza bwunganira ubwabanje bakomeza bifuza ko bagakwiye gusubizwa ibibanza bakoreragamo ngo kuko ubuzima bwabo bukomeje kujya habi ikindi kandi ngo ibingibi bari gukorerwa ku giti cyabo ngo babone ari akarengane icyifuzo dufite nk'abantu bakoreraga tumaze amezi 8 isoko baritashye twebwe twabuze aho ducururiza ubu ngubu turimo turasabiriza turasaba uwo twimye kuko batwimye amaseta turasaba ubuvugizi bwo hejuru ko bwadusubiza amaseta twakoreraga kuko twebwe turakennye mu maseta hari ayo makontineri hari amakontineri amaze ayo mezi 8 afunze ntago akorerwamo ubwo rarange ndatuma kuri nyakubahwa Paul Kagame yamya turenganura adukura mu bwigunge nge w'icyo mutumyeho ndasaba ko byibura yanyihera seta yanjye nange abana banjye bakabona icyo barya murakoze nyakubahwa Paul Kagame ashaka amaseta yacu mutubwirira umuzehe rwose turenganure kuko twararenganye kandi nta kindi twakora kuko n'umurenge uvuga ko utakwanikira karere utananiwe ariko ikigaragara ko nuko rwiyemeza mirimo nyine yanze kwitaba umurenge ku ruhande rwa umaze kabiri Nasoni ni umuyobozi w'iri soko avuga ko ngo bagerageje guhuza rwiyemeza mirimo ndetse n'abaturage bavuga ko bafite ibibazo ngo ariko ngo rwiyemeza mirimo akavuga ko ngo hari ibyo batumvikanyeho ubwo rero yari yatubwiye yuko
tuzabajya tukabaganiriza kandi nabo ndumva hari ababaganirije ariko babwiye ko hari icyo basabwa kugira ngo bakorere mwayo mazu yubatswe abantu hari hahari ntibabyakira neza. Umunyamakuru wa BTN TV yifuje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Ndera gusa umunyamabanga nshingwabikorwa yatubwiye ko agiye gusezeranya umwanya afite ari muto ariko twizeza ko ngo mu gihe kingana n'ibyumweru bibiri ngo iki kibazo kiraba cyamaze guhabwa umurongo mu gihe aba baturage bo bavuga ko ngo abana babo ndetse nabo ubwabo muri rusange babayeho nabi akaba ariho bahera basaba ko ngo ubuyobozi bwagakwiye kubafasha kuko aya mafaranga bari gucibwa ngo ari menshi ngo nyamara bari baratanze andi ngo mu gihe cyashize. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV.